Twongeye kubasuza nanone ikiganiro ni umuco nyarwanda cyangwa se umuco wacu ahangaha nyuma yo kubagezaho ibindi biganiro bitandukanye n'ibikorwa bitandukanye bijyanye n'umuco. Noneho ubu ngubu tugeze ku kindi gikorwa. Igikorwa tugezeho ni ikihe? Aha turi kumwe rero n'umushyitsi wacu cyangwa se uwo twasanze aho twagiye gukorera iki gikorwa. Aha ni mu karere ka Rubavu, karere ka Rubavu mu murenge wa Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Nubwo ngo turi kumwe n'umuntu ahangaha cyangwa se umugabo, ariko umugabo ni umuntu afite ibintu arimo gukora ahangaha, aratangira twibwira. Yitwa Dukundimana Felesiani. Dukundimana Felesiani, ndimo ndabona ahangaha ibintu urimo kubaka, ese ibi bintu babyita ngo iki mu muco nyarwanda? Bagwita ngo umuco, bagwita Nyirantongo. Bamwe babyita Nyiranongo, abandi bakabyita Runonko, biterwa n'agace utuyemo. Ubwo reka dusobanurire, ese mubyubaka mute? Mbo turabyubaka, none twotsa n'ibijumba, twotsa n'ibirayi byose n'amateke byose. Bivuze ko iyo mubyubatse ni ukuvuga ngo mubitekera mushyira isafuriya se, cyangwa hari ukundi kuntu mubigenza? Tujya tubishyira mu busi, none twanaze tukabisenyeraho, noneho nayo bigasha, byamagusha tukarya. Mukarya. Bivuze yuko ni ukotsa. Ni ukotsa? Ni ukotsa, kandi ibyo bidutunze. Ndi umuhinzi, tumeze no korora byose. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukuvuga ngo niho wororeye, ni naho uhinga, mutunzwe no kotsa Nyirarunonko, mbese n'ibyo biryo byanyu bya buri munsi? Ni gakeya murya ibiryo byo mu isafuriya? Nibwo buke, ariko bine byo bidutunze, nibyo dukunda gukoresha cyane. Inyarunonko cyangwa se Runonko, nuvuga ngo mwokerezamo ibiki? N'amateke n'ibijumba byose, n'amateke byo tubonye byose, haba ibitoki byose nibyo twokerezamo. Haba hari itandukaniro se ry'ibyokerejwemo ahangaha wenda n'ibyokejwe ahandi? Mbaba twumva bituryoheye cyane. Aha, abana rero ngira ngo benshi ntabwo muzi icyo bita Runonko cyangwa se Nyirarunonko bitewe n'ahantu utuye. Ibi ngibi kera cyane nanjye manza narabisanze, ariko si cyane. Ariko basogokuruza n'aba papa noneho ibi bintu barabikoze, ubwo babaga bagiye kuragira. Girango muri yo murareba abana uburyo bigenda, no kuvuga ngo Runonko imaze kuzura, ubu tugiye gucana. Mbere yo gucana na ko mbere yo kotsa ikijumba cyangwa se iteke cyangwa kirayi, babanza nuko babanza babigenza. Muramubona? Izi ni inkwi bagiye gushyiramo
kera twe twabyitaga ngo ni imishingiriro ariko imishingiriro manza ari iyo bashyiraho ibishyimbo ahubwo ibi ngibi ni biba byarasigaye ku mishingiriro yamumimo murareba abana murimo bareba ukuntu bigenda ibi aya ni amateka yacu ndetse ni umuco wacu w'abanyarwanda murabona ko bamwe bakibikora ubu ngubu bijyanye n'uko basogokuru cyangwa se ababyeyi bacu babikoraga ubu rero waza ahangaha aho bita ku Gisenyi cyangwa se mu Bugoyi cyangwa se muri mu karere ka Rubavu ibi bintu ukabyiga ukabimenya aza kutubwira uburyo bigenda nibyo bakerezamo uburyo babimeze kuko benshi bakunda kuvuga yuko ari umwimerere utabona handi ni ibyo bokeje ahangaha muri Runonko ni ibintu biryoha cyane abari nk'ikijumba kiraryoha cyane ariko nanone abashumba iyo bakoze Runonko cya kijumba bakirisha cyangwa se bagisomera banange nari ngiye kuba umunyamahanga bagisomera ibijumba cyangwa bagisomeza amata yaba ikivuguto yaba inshushu twabonye ko amata ava ku nka ntabwo amata ava ku cyuma ntabwo amata ava ku igare ahubwo amata ava ku nyoni oya amata ava ku nka barayakama tukayabona tukayanywa byandi twiga mu ishuri bavuga bati amata nako inka ziduha fromage zikaduha n'amata nibyo koko inka ziduha fromage zikaduha n'amata uyu ni umuco nyarwanda ni umuco utapfa gusanga handi uretse mu Rwanda aha reka rero turabona yuko umuriro umaze gufatwa ubu haraburi ki kugira ngo wenda uze kuza gushyiramo ikijumba cyangwa ikirayi batagucana abandi bimara gushya none tubona tushyiremo none tubihombore none ibijumba biri munsi ubu ni ukuvuga ngo uyu muriro ni ugiye gutwika aya mabuye ashye aba ari yaza kuza guhisha bya bijumba nibyo birahisha ibijumba ibinombore none se kugira ngo ushyiremo wenda ibyo bijumba ubibwirwa n'iki nuko biba byahiye ibinombore biba byahiye nuko biba byahiye ibinombore none tubone tubishyiremo bihindura isura se cyangwa bihinduka byashya cyane no bigahinduka none bikakumuriro ubwo bivuze yuko nibimara guhinduka ibinombori cyangwa se aya mabuye arimo uri buze kubimenya ku buryo uri buhite ushyiramo bya bijumba cyangwa ibi ndahita mbimenya bitwa biba byahiye ngaho komeza nuko naraje umuntu w'umunyamahanga yagiye ndabura Aha ngira ngo rero mwa ubwo uko byatangiye bacana bagira gute ubu ngubu noneho tugeze ku kiye gikorwa iko tugezeho ya nongo twayihishije batwe kwitahura asigaye tujye no kuvuga ngo mwashizemo bya bijumba bya cyangwa se ibirayi cyangwa se igitoki ubu nuvuga ngo bya bintu twaze tubona bimwe by'amabuye mwahisemo bisenya cyangwa bo twaseme ibijumba twashime ibijumba turangije turabihombagura none batugiye tahura se tujye ngo twereke ikintu bataba agera kugira ni kubitahura kubitahura ubwono uvuga ngo ibi ni byabi sane mufuka byabi jumba bari ni byaje jumba byende gutahura kwa ngo tujye bika byahiye ya ne yahiye imbere yiriye mm
When you go, you have a number of your free more. It's a good time. But it's a good time. Okay. Go to Yemen, no idea now. Rukoma, Rukoma. Ayonye rero twabishyizemo ari bibisi ko twa tukaba dutangiye kubihekenya byose byose aha yawo mabibonye rero abana nimuzajya mujya muri vacances mugomba kujya mujya mu biturage tukava mu mujyi asigaye tukajya kureba gusura abasogokuru tukajya gusura tukajya gusura nabandi mu cyaro dufite imiryango asigaye Kivubert village tours asigaye kadutekera Runonko tukarya ikijumba kiryoshye naho mwabibonye ayo cyana shushye rero kirashushye Kiranis. Twongeye kubashimira rero reka tubashimire uyu ni umuco nyarwanda nuko ngo kubigenda umuco nyarwanda utiri ujya gushaka gaze utiri ujya gushaka imbabura utiri ujya gushaka iki ahubwo ugateka cyangwa se ukotsa muri Runonko wotsa ikijumba ikijumba kiryoshye ikijumba cy'umwimerere kitigeze gihura n'amazi ahubwo cyahishijwe n'umwuka w'iki w'umuriro gusa reka tubashimire rero reka tubashimire nge narimaisha Patrick ariko tukubwira tuti ukore subscribe ukoresha ndetse ugire gute ukande na like asige tujye tukugezaho ujye ubona ibiganiro byacu bya buri munsi bijyanye n'umuco bijyanye n'ubukerarugendo n'ibindi bitandukanye reka tubashimire rero Imana ibahe umugisha cyabo.